inshuti n'ubuteza amatwi igihe cy'ubuntu TV ndetse n'abakunda kureba ibiganiro bica ku gihe cy'ubuntu TV turabasuhuje. Uyu ni umwanya twageneye abakunzi b'ubutumwa bwiza, kuko isi nta kindi kintu inyotewe gikomeye uretse ubutumwa bwiza. Njye rero tujye kuganira muri uyu mwanya. Nitwa Nsengumuremyi Frederic, niyo mazina yanjye asanzwe, ariko nkaba naragiriwe ubuntu n'Umwami wacu Yesu Kristo akanshurira ngahishurirwa umucyo w'ubutumwa bwiza mu gihe kitari gito nari maze mu rungabangabo rw'amadini, nshaka aho nakirira, nshaka aho natura umutwaro, ariko bikarangira bibaye iby'ubusa. Ndashima rero Kristo wanshuriye umucyo we, nanjye nkaba ndi umwana w'Imana, nkaba ndi umuziranenge, intungane itariho umugayo muri Kristo Yesu, bigesheje Kristo Yesu atari ku bwanjye. Murakoze. Reka rero mbanze mbere ko ninjira mu kiganiro nyirizina suhuze abavandimwe muri Kristo Yesu cyangwa se abera b'Imana aho bari hirya no hino, yari b'Imana bo mu Rwanda, muri Afurika, Burayi, muri Amerika ndetse no ku yindi migabane yose y'isi. Abera b'Imana aho bari turabasuhuje. Munyemere rero tuganire ku kiganiro twateguye uyu munsi, tugiye kuganira aho kijyanye n'ubutumwa bwiza, aho tugiye kurebera hamwe uburyo urupfu rwa Kristo rwakuyeho imihango yakorwaga mu Isezerano rya kera ndetse rugakuraho n'ibyaha by'inyokomuntu. Iyo mvuze ngo ni ugukuraho, ikintu cyakuweho kiba cyakuweho ku buryo n'iyo ugiye ntabwo wabona ibisigisigi byacyo. Urupfu rwa Kristo rero rwakuyeho ibyaha by'inyokomuntu, ibyaha by'abari mu isi, ntihasigara agasigisigi na gato, ku buryo Imana yo ireba abantu ibona nta byaha kibabaraho. Imana ireba abantu ibona yarabababariye, ariko ikibazo kiba gikomeye ni uko abantu banze kwakira imbabazi z'Imana. Iyo usomye urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ibice byawo 11 ku murongo wa 32, harimo amagambo avuga ngo kuko Imana yabumbiye abantu bose mu bugome kugira ngo ibone kubabarira bose. Kuko ubutabera bw'Imana bavandimwe buratangaje, ntabwo Imana ishobora kurenga ku gihano itagihanye, ku cyaha itagihanye. Niyo mpamvu kugira ngo Imana itangarize rimwe imbabazi rusange, yagombaga gufata inyokomuntu yose aho iva ikagera, ikayibumbira mu gatebo kamwe k'abanyabyaha, hanyuma igatangariza rimwe imbabazi rusange. Munyemere rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abanyeroma ibice 3, turebe icyo watubwira, turebe ku murongo wa 25, turebe icyo watubwira maze dukomeze duhishurirwe ibyo Umwami Imana yacu yagennye kuri uyu munsi tugomba guhishurirwa. Haranditswe ngo niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe, ubwo Imana yabyihanganiraga kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo ngo ibikiranuka kandi itsindishirije uwizeye. None se twakwirata iki? Ntacyo. Nayahe mategeko yabitubujije? Nayo imirimo se? Reka da, ahubwo twabibujijwe n'amategeko yo kwizera, kuko duhamije yuko umuntu atsindishirizwa no kwizera atari imirimo itegetswe n'amategeko. Umwami wacu Yesu Kristo ashimwe cyane. Iyo mvuga ngo Umwami wacu Yesu Kristo ashimwe cyane, twebwe abizera Kristo Yesu niwe Mana yacu, kuko niwe Imana yashimye ko kuzura kose k'ubumana bwayo ari we bugaragariramo. Niwe rero Mana yacu. Hari igihe bibwira abantu ukabona birabatangaje bitewe n'indyo itandukanye bagiye baririye mu madini cyangwa se mu madini atandukanye. Aha iyo tuvuze amadini, mujye mwitonda mumenye ko idini ni rimwe ku isi. Uko itorero rya Kristo ari rimwe ku isi, ni nako n'idini naryo ari rimwe. Cyakora rigira ibyumba byinshi, utabizi neza
wavuga ati iki cyumba nicyo cyiza, wavuga kiri ati nicyo kibi, ariko ubundi byose usanga ni ibyumba byinshi ariko ari byo biza gukora ibindi. Rero hari igihe abantu bibeshya bakavuga ngo ngiye mvuye mu cyumba runaka cyangwa se mu cyo twita idini runaka ati ngiye muri iri, ati ubu ngubwo ati nahinduye. Ntabwo wahinduye idini. Ni kimwe n'uko ufite inzu ifite ibyumba icumi, ukava mu cyumba cy'abantu ukajya mu cyumba cy'ababyeyi, cyangwa ukava mu cyumba cy'ababyeyi ukajya muri salo, ntabwo bivuze ko iyo nzu wayivuyemo. Icyaza kije kugwira ya nzu, icyaza kije guhika ya nzu, nawe nticyagusiga amahoro. Ntabwo rero naje gusobanura ibijyanye n'idini, ahubwo ndagira ngo twivugire ubutumwa bwiza, turebe ikintu cyagirira umumaro umunyabyaha. Tumaze gusoma amagambo meza cyane y'ubutumwa bwiza Pawulo yandikiye Abanyeroma, aho yagaragaje ko Kristo ubwe yikoreye ibyaha by'abari mu isi mu mubiri we, aba ari ushyirirwaho kuba impongano y'umuntu wese wizera amaraso ye. Ikibazo gikunda kuboneka ni ukwizera. Abantu bizera iki? Kuko iyo uganiye n'abantu benshi batandukanye bitewe n'iyobokamana bakiriye, uruzi bagiye barya hirya no hino mu nyigisho zibabwira ngo zirabera ku Mana, utangazwa n'uko babwira ngo barizera ariko wamaze icyo yizera, wamaze impamvu y'ibyiringiro bye ntabashe kuyisobanura. Ariko mu by'ukuri Imana yateguye birasobanutse, kandi yarabisobanuye kugira ngo amatwi yumva, amatwi yakira, abashe kubyakira anezerewe, kandi mu by'ukuri umuntu ahinduke icyaremwe gishya. Iyo urebye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya kabiri ndetse n'icya gatatu, ubona uburyo ki Imana yaremye umuntu, uburyo Imana yagiye irema ibintu bitandukanye, ari kugeraho irema umuntu, irema Adamu, murema mu ishusho yayo. Ariko tuvuze ngo Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo, ntabwo ari ishusho isa nk'iyi ya Frederic mureba, ntabwo ari isura mureba, ahubwo uyu Adamu yari afite ishusho y'Imana, yari afite imitekerereze y'Imana. Kuko Imana imaze kumurema yamushyizemo umwuka ngo Adamu ngo abe ubugingo buzima, Adamu agira gutekereza nk'uko Imana. Uwo ni wari umugambi nyamukuru Imana yari ifite wo kugira ngo umuntu agire gutekereza nk'ukwayo. Ariko umuntu kwa kwigomeka kwe biza kurangira kwa gutekereza kw'Imana agutakaje. Ntabwo ndapfiri bujye muri detaye cyane z'uko umuntu yashyizwe mu ngobyi ya Edeni, yamara kwishyirwamo wa na Adamu na Eva, kondisiyo bahawe, amabwiriza bahawe, Imana yabahaye ati mwubahirize ibi n'ibi, ibiri muri iyi ngobyi byose murabyemerewe, imbuto zirimo muzirye, ni izanyu zibatunge. Ariko atansiyo, harimo igiti cyeraho imbuto zimenyesha ikibi n'icyiza. Kuko umunsi ntimuzakore uko umunsi mwarenze ku cyo nababwiye, umunsi mwaziriyeho no gupfa muzapfa. Ariko umwami Satani yaje guhindukira asanga Eva, amubwira ko iby'Imana yavuze yamubeshye, kuko ahubwo niba soroma bakarya bazamera nk'Imana, amaso yabo azahweza bamere nk'Imana mu kumenya ikibi n'icyiza. Hanyuma ko byagenze rero, Eva yarasoromye ararya ndetse aha n'umugabo, maze amaze kuryaho amaso yabo arahumuka, umwe atangira kubona ko undi yambaye ubusa, undi yaremye undi akabona ko yambaye ubusa, batangira gukorwa n'isoni, igikorwa kitari kiriho mbere y'uko bayoboka umwuka wa Satani. Kuva aho ngaho rero niho Adamu yigomekeye ku Mana, hanyuma Imana imusohora mu ngobyi ya Edeni. Imusohoye mu ngobyi ya Edeni, ageze hanze umugore we arasama, abyara inda ya Kayini ndetse na Abeli. Mu yandi magambo, Adamu abyara umuntu, ahereza umuntu ibimurimo, aba aratwokoje, yatwokoje twese inyoko muntu aho iva ikagera. Uri mu Rwanda, uri ku isi yose hirya no hino, aba yokojwe ubugome, ukwigomeka ko muri Adamu. Niyo mpamvu umuntu wese avuka ari umunyabyaha, avuka atandukanyijwe n'Imana, umuntu wese avuka ari hanze y'ingobyi ya Edeni.
abe ameza ataba yavukiye mu rugo rumeze gute ariko umuntu wese avukira hanze y'ingobyi ya Eden avuka atandukanyijwe n'Imana mu yandi magambo umuntu avuka nta mana afite kubera icyo yahawe n'umukurambere dukomokaho ariwe Adam yo turebye mu buryo bwa science kugira ngo bemeze ko umwana ari wawe ari wawe mu byukuri wabyaye yo habaye w'impaka n'uguya kugira ikimenyetso kimara impaka kubabyeyi bombi barwanira umwe avuga umwana n'uwanjye undi n'uwanjye nuko bafata ADN z'uwo mwana n'amaraso ndetse y'ababyeyi hanyuma bakareba kuturemangingo dukoze uwo mwana duhuye n'utwo mubyeyi iyo basanze uturemangingo dukoze uwo mwana duhuye n'utwo mubyeyi mu by'ukuri ni ikimenyetso simusigwa ni kondisiyo sine kwa none ni ikimenyetso udashobora guhindura kigaragaza neza ko uwo mwana mu by'ukuri ari uwo mubyeyi natwe rero mu buryo bw'umwuka ufashe ADN zacu z'umuntu wavutse mu by'ukuri zihuye n'izada mu wigometse ku Mana uturemangingo dukoze Adamu mukurambere wacu wigometse ku Mana natwe nitwo tudukoze kuva ubwo rero umuntu ahise atangira intambara urwanda intambara y'ikibi n'icyiza mbibutse ko ari cyo kibi ari nicyo cyiza byose byakomotse ku mwuka wa Satani umuntu yabikwiye ku mwuka wa Satani biratangaje rero kuba abantu bigishwa ngo nibakore neza ngo hanyuma nibakora neza ibikorwa byabo byiza bizageza mu bwami bwo mu ijuru cyangwa se ibikorwa byabo byiza bizabahesha ubugingo icyo ni ikinyoma iyo ni inyigisho y'abadayimoni iyo ni inyigisho ya Satani ni ubuhenzi bwa Satani ni ubuhenzi bw'isi ariko butagira umumaro ku cyo bwakungura ku munyabyaha kumenya umurimo w'ubuntu wuzuriye igorogota iyo ntambara y'ikibi n'ikiza rero abantu barayirwana umuntu akayirwana imyaka 10 15 20 mirongo 7 bavuga ngo ndacyarwana intambara nziza yo gukiranuka kandi n'icyakiza kivuye muri we ndetse inshuro nyinshi ugasanga ikibi kiraganze ikiza akajya mu bwihebe kandi koko niko biri kuko icyo kiza cye imbere y'Imana kiranuka Imana yireba ikiza cya muntu n'ikibi cye ibibona byose bingana ni nako yavuze mu gitabo cy'umuhanu cya Yobu bice bya 35 ku murongo wa 8 iravuga ati niba warakoze ibyaha bitwaye ikimana ese niba warakiranutse Imana biyunguye iki gukiranuka kwawe kuvuye muri wowe mu by'ukuri kunguye ikimana ariko asoza avuga ngo icyakora ubugome bwawe bwababaza abantu nkawe ariko nanone ibyo byiza byawe cyangwa se gukiranuka kwawe ibyo wita ko wakiranutsemo byawe umwana w'umuntu niwe byagirira umumaro ariko si Imana kuko yo yarabigaye yabonye ko ari ubushwambagara bwuzuye ibizima mu by'ukuri Adamu amaze gucumura kubera bwa bwenge yari amaze guhishurirwa yabashije kuremekanya ibibaye by'imitima bikoramo umwenda niho navuga ku ruganda rukora imyenda rwa niyo wazanye igitekerezo cyo gukora imyenda abasha kwambika guhisha isoni z'ubwambure bwe ndetse n'iz'ubw'umugore we ariko Imana ibyitegereje ibona ko ari ubucucero ibi wakoze n'ubucucero nabyo ntabigaye imwambika hanyuma yica uruhu rw'inyamaswa iramwambika uruhu rw'inyamaswa rwashushanyaga Kristo rwashushanyaga igitambo rwashushanyaga umurimo w'ubuntu uzuzurira muri Kristo Yesu hanyuma Imana ikambika abantu bayo imbabazi zayo zidashira Imana yacu ni ishimwe kandi ni ihimbazwe ariko umuntu akomeza kwigomeka ku Mana Imana igoragoza umuntu mu mategeko igoragoza umuntu mu buhanuzi ariko umuntu akomeza kunanirana kuko ni umuntu w'igicamuke unywa ugotomera ibyaha nk'unywa amazi ni umuntu udashobora kunezeza Imana n'isegonda na rimwe ni umuntu udashobora muri we nta kubaha Imana kurimo nk'uko yabyigaragarije mu gitabo cy'itangiriro ibice byaho ndumva ari 6 umurongo wa 5 aho yavuze ko gutekereza k'umuntu ni kubi iteka ryose kandi yongera kubigarukaho mu itangiriro 18 murongo wa 22 wageza kuri 24 aho yavuga ngo sinzongera noneho kurimbura isi nkoresheje umwuzure oya ku bw'abantu ntabwo bizongera kubaho
kuko maze kubona ko kwibwira kw'imitima y'abantu ari kubi uhereye mu bwana bwabo uhereye mu buto bwabo mu yandi magambo rero uyu muntu uvutse akagahinja tubyaye uyu muntu uvutse avukanye ubwigomeke ku Mana umuntu rero muri make ni umunyabyaha nta kiri abantu bamubonye ni umunyabyaha nta n'ikibi kirasohoka muri bantu kigaragara kuko Imana yo ntabwo ireba nk'abantu Imana ntireba nk'abantu Imana ireba mu mutima murimbye ne waririmbye aravuga ngo umurika ahatabona aho umwijima uba umurika ahatabona aho umwijima uba aho ngaho rero niho Imana imurika icyakora abantu babona icyamaze kuba cyamaze gusohora kuri Frederick abantu bakakibona ariko Imana yo mu ndiba y'umutima nibireba hahandi umwijima uba utarabumbura kanwa utaravuga utarakora imamaze kubona ibyo utekereza ni nayo mpamvu amadini yigisha abantu ngo ni mwihane abigisha guhungura ariko mu byukuri ntabwo ikibazo si ibikorwa bigaragara ku bantu ahubwo ikibazo ni kiri mu mitima y'abantu kandi iyo soko muri iyo soko niho Imana yaje kugira ngo ihere ikiza umuntu yinjira mu isoko amazi ari mu mudugudu wacu arasharira inkazi yanyweyeho zirarambura abantu bayanyweye bagira ibibazo ni ngombwa ko rero umuhanuzi agenda akajya mu isoko hahandi yasoko igaburira umujyi wose icyo rero nicyo Imana yakoze kuko Eva ndetse na Adamu bamaze kwigomeka ku Mana Imana ibasuye ntabwo bakiye bugufi ngo bemere icyako bayigometse kandi uko niko umuntu akoze nyine icyo ngicyo bakoze nicyo nakoze nicyo nawe wakoze cyo guhunga uburyozwa cyaha Adamu ahunga uburyozwa cyaha atakiryozwa ahirikira ku mugore wibuke ko ari wa wundi yari yararirimbiye ngo nakara ko mu mara yanjye nakagufwa ko mu magufwa yanjye amuterere mitoma ariko ibintu birahindutse amuhirikiye icyate ni wa mugore mu yandi magambo niho akavuga ati iyo utaza kure mu mugore ibyo byose niba bimbayeho Imana igeze kuri Eva ifati ni ya nzoka iyo utaza kurema iriya nzoka ntabwo ibyo byose biba bimbayeho ntabwo rero Imana yagombaga kujya imbere ya Satani kuko Satani nawe nta kindi ari gusubiza yarivuga ko Imana iyo yaremye ibyo byose directoma icyaha cyagombaga gusubira ku Mana Imana akaba ariyo isubirana icyaha kuko ibyo byose ariyo yagize gute yabiremye icyo rero nicyo cyakozwe gikorwa ubwo Kristo Imana yigiraga umuntu jambo yigiraga umuntu akaza kubana natwe akambara kamero k'umugaragu w'imbata akaza kugira ngo ahanwe mu cyimbo cya Frederick hanyuma namara guhanwa mu cyimbo cya Frederick abeho ku gukiranuka abarweho icyo atakoreye abarweho ikitari icye hari ikintu kibaho mu muco nyarwanda cyabaga akongera ngo n'ubu mu giturage yurakorwa iyo inka yabyaraga yamara kubyara iyayo maze iyo nkigahita ipfa inyana yayo cyangwa kamasa barebaga indi nka y'imbyeyi aho ngaho bakayijyana ikagikunza babyita gutsindira bakayigatsindira iyo nk'ikayonsa nk'aho ari inyana yayo cyangwa ari akamasa kayo kandi ako kamasa nako kakonka iyo nka nk'aho ari umubyeyi wako nta kibazo uko rero niko natwe twatsindiriwe ubutungane bwa Kristo uko twatsindiriwe icyaha cyo muri Adamu niko twatsindiriwe gukiranuka kwakozwe na Kristo kwera kwa Kristo hanyuma isi yose ihinduka iyera isi yose ihinduka iyera biratangaje kuvuga ngo isi yose yahindutse iyera Imana yo iyiri ireba ibona abantu bose rwose ari abera yarabababariye ariko ikibazo gihari ni uko abantu banze kwakira izi mbabazi ari nacyo kintu abantu bazazira nicyo kintu abantu bazazira ntibazazira ko bakoze ahubwo bazazira ko banze kwakira izi mbabazi kugira ngo izi mbabazi z'Imana zikorere muri bo maze zibahindure icyuma gishya gihora gikoreshwa n'Uwiteka uko umuririmbyi yarimye ngo umve ugutire uncure inkamba zimvemo maze umpindure icyuma gishya ntabwo rero wahinduka icyuma gishya utarabasha kwisobanukirwa utarabasha kwimenya niyo mpamvu twasomye ririya jambo mu Baroma ibice 11:32 ngo Imana yabumbiye abantu bose irabafata ibashyira mu gatebo kamwe k'abanyabyaha
kabagome bayigometse badashobora kwikiranukira ni segonda na rimwe ariko irangije iti bababarira rimwe ndabababariye mbababariye kuba muraba bavandimwe inshuti z'umusaraba inshuti z'ubutumwa bwiza bakunze ubutumwa bwiza imana yababariye abantu kubera ko nyina araba ntabwo yababariye ariko bayisabye imbabazi kuko ntibiri mu muntu gusaba imbabazi kuko icyo nacyo cyaba ari n'icyiza yakomoye muri Satani ariko biratangaje iyo hirya no hino wumva inyigisho zikangurira abantu ngo nimusabe Imana imbabazi nimwicuze nimujye mu ntebe ya penitensiya nimukore imihango runaka iyo mihango nta kintu na gito yakumarira ni ikinya ni uburyo bwo gutera ikinya ariko kitamara n'isegonda kitamara n'isiyerisi nawe urabizi uri umutangabuhamya umuhamya w'ibyawe uri umuhamya w'ibikubaho mbere na mbere aho wicurije aho wagiriye mu ntera ya penitensiya aho waturiye aho wakoreye imihango itandukanye bitewe n'iyo haho n'abasogokuza wa karande iyo mihango ntigeze gukuraho urubanza rw'ibyaha ariko ndi hano kugira ngo utangarize inkuru nziza ndi hano kugira ngo utangarize inkuru nziza y'ubutumwa bwiza ko igitambo cya Kristo Yesu cyaje gukuraho cyaje guheha cyangwa se guhanagura nkoresha imvugo y'ikinyarwanda ngo ni uguheha cyaje gukuraho ku buryo nta n'igisigisigi cyasigaye cy'ibyaha ubwo yaravuze ngo ibyaha byanyu n'ubugome bwanyu sinzabyibuka ukundi ngo byeyuwe nk'igicu cya rukokoma uko ijuru ryitaruye isi ibuvazuba n'iburengera bwaryo uko hadashobora guhura ni ko Imana yajyanye kure ibicumuro byacu ahubwo nituyihimbaza ariko kubera inyigisho z'abantu ba bwenge bw'isi bamwishakira ndamu mu madini hirya no hino atandukanye bayoboye abantu aho batagomba guturirwa umutwaro umuntu akarimara mu idini imyaka 30 imyaka 50 imyaka 70 wamubaza akavuga ngo ndacyari mu rugendo ni mu rugendo rujya mu ijuru bambwiye banyigishije gukiranuka gato no gukanini ariko agato kanini ni iki agato na kanini ni iki ntabwo washobora gukiranuka gato no kanini kuko uwo ni umurimo wakozwe na Kristo wabashije gukiranuka ku itegeko rito ku itegeko rikomeye ndetse n'iryoroheje byose akayasohoza akaboneka akiranuka kandi Kristo ni Imana yakiranukiraga njyewe yakiranukiraga wowe Imana asajya kwikiranukira kugira ngo bigende bite ni ukuvuga ngo ibyo byose uko gukenwa ku gato no ku kanini gukenwa ku itegeko rito n'iryorikomeye n'iryoroheje Imana yabikoreraga inyokomuntu irangije ijya muri Yohani iravuga ngo nakunze abari mu isi bose bituma ntanga umwana wigira ikinege bituma nitanga nigira umuntu nemera kuvukira mu nda y'umugore nemera konka amashereka ndi Imana ubwiru bagenzi ubwiru bw'Imana buratangaje kubona Imana yihishura mu banyamahanga mu bantu yambaye umubiri bantu bakayikoraho igasonza bakayibona niyo mpamvu mu by'ukuri kwizera ni ikintu gikomeye kandi guhishurirwa umurimo w'ubutumwa bwiza guhishurirwa umurimo w'ubuntu w'umusara w'uzuri Golgota ni ikintu gitangaje imbabazi z'Imana ni imbabazi z'Imana kuko nta wajya kuri Kristo atari Imana yamuriheje nta n'uwamenya Imana atayishuriwe na Kristo kuko Imana yakoze uko ishoboye kuva kera kugira ngo igaragarize umuntu amazina yayo amazina yayo nyakuri ni Yesu Kristo tugiye muri Yesaya uravuga ngo uvuze ni ibiki ni muri Yesaya twibuke muri Yesaya ku mwana yatuvukiye amadugo twikora amazina ya Yesu Kristo no muri Matayo wayasanga mu duha umwana w'umuhungu azitwa igitangaza azitwa umujyanama azitwa Imana ikomeye data wa twese azitwa Emmanuel bisobanuye ngo Imana mu bantu Imana mu muntu noneho Imana yivanze n'umuntu kugira ngo imushyikire ariko ikibazo kiriho na n'ubu umuntu aracyashaka gushyiramo ibye ntabwo rero mu gakiza umuntu ashyiramo ibye urupfu rwa Kristo rwaje kugira ngo rukureho ibyaha by'abari mu isi ndetse rukureho n'imihango imwe n'imwe yakorwaga byose kwanza yakorwaga isezerano rya kera harimo ibitambo harimo amaturo
n'ibyo byatumye byose harimo kujarika intoki kugira gute n'ibindi byose imihango muhatarundura yose yakorwaga mu isezerano rya kera igitambo cya Kristo cyaje kubikuraho byose maze urupfu rwa Kristo rurabisezerera rusezerera indamu zabanwaga n'abatambyi rusezerera ya maturo yaribwaga n'abatambyi rusezerera byose cya cumi cyari kigenewe abarewe byose urupfu rwa Kristo rurabisezerera ati abantu bahaguruke bakore hanyuma bamaze ubutumwa bwiza mu by'ukuri rero nshuti z'umusaraba icyo twababwira kandi twabakundisha nuko urupfu rwa Kristo umumaro warwo cyo rwakoze ku cyaha nicyo kandi rumaze gukora icyo ngicyo nicyo kibazo Imana yari ifitanye n'abantu nta kindi kibazo Imana yari ifitanye n'abantu yari ifitanye ikibazo n'abantu cy'icyaha rero icyo kibazo cyagombaga gukemurwa n'amaraso azira inenge ayo maraso azira inenge rero mu byaremwe nta yari ahari ahubwo yagombaga kuva mu ijuru yagombaga kuva mu mana ubwayo kugira ngo transfer y'icyaha cya Frederic transfer y'ibyaha by'abatuye isi yose bisubira Imana bisubirane hanyuma nayo ibahe kwera kwayo muri Kristo Yesu niho Imana yiyungiye n'inyo ku muntu niyaba ikibaraho ibyaha niwe Imana yashyiriyeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye kugira ngo igaragare ko ikiranuka ibyo biyitera kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe ndetse no muri iki gihe igaragare ko ikiranutse kandi tsindishiriza uwizera amaraso ye mu by'ukuri rero nasoza gushishikariza gukunda ubutumwa bwiza mu by'ukuri ubutumwa bwiza buravugwa hirya no hino ibivugwa byose si ubutumwa bwiza mbanze mbabwira icyo kintu ibivugwa byose si ubutumwa bwiza ahubwo hari ibisa n'ubutumwa bwiza kuko ubutumwa bwiza babwenge bw'isi bamwishakira ndamu barabuhinduye ni nk'uko wafata fanta ukayongeramo amazi wijyanye muri laboratwari cyangwa se mu kigo gipima ibishinzwe ubuziranenge ntabwo mu by'ukuri basangiye atari fanta ariko kandi ntibasanga ari n'amazi ni nayo mpamvu ubutumwa bwiza abantu babwirizwa igisa n'ubutumwa bwiza impamvu wabwirijwe igisa n'ubutumwa bwiza ni uko ubutumwa bwiza wabwirijwe butigeze bugukiza nyamara intego y'ubutumwa bwiza ni ugukiza kuko agakiza ni ugukira urubanza rw'ibyaha si ukureka ahubwo ni ugukira urubanza rw'ibyaha icyazanye Kristo Yesu icy'umwana w'umuntu yahishuriwe ni ukugira ngo amareho akureho burundu imirimo yose y'umwijima kandi aheshe umwizera wese gukira urubanza rw'ibyaha ndumva rero mu gusoza iki kiganiro wenda tuzagira n'ikindi gice cyacyo kugira ngo turusheho kwinjira muri insanganyamatsiko neza igaragaza ko urubanza cyangwa se igitambo cya Kristo urubanza Kristo yakatiwe rwakuyeho ibyaha byose by'abari mu isi n'ingaruka mbi zabyo rero ni umunyenga w'abizera n'abizera mu by'ukuri turashima Imana kuba twarahishurira ayo makuru noneho tukaba tugenda turacyarindire muri iyi si mu mitekerereze y'iyi si niko Yesu yavuze asabira abigishwa be yaravuze ngo data ndabasabiye ariko simbasabiye kugira ngo bakure mu isi kandi sibo bonyine nsabiye ahubwo nsabiye n'abazizera ubutumwa bwiza barimo na Frederic ngo ubarindire muri iyi si ubarindire mu mitekerereze y'iyi si kugeza ubwo Kristo kugeza ubwo igare ryanjye rizaza nkaryurira kugeza ubwo igare ryawe rizaza ukaryurira ukirindiriwe mu mitekerereze y'iyi si kubw'ubuntu Imana yatugiriye murakoze turabashimiye dukomeze duhishurirwe turabararikira kujya mukurikira ibiganiro by'ubutumwa bwiza bica ku gihe cy'ubuntu TV ndetse hari n'izindi televiziyo Imana dushimye Imana kuba yarakinguye imiryango igihugu cyacu kigatanga ubwisanzure noneho n'abantu bavuga ubutumwa bwiza akabona aho babuvugira kugira ngo imitima y'abantu ikanguke kuko abantu bashobora kubwirwa inyigisho za Mose iyo nyegamo nayo niko irushaho kuguma kuri bo ariko iyo bumvise ubutumwa bagahindukirira umwami utanga ubugingo iyo nyegamo ni ukuri ikurwaho nabo bakenjuyinga bakanezererwa umunezero w'abana b'Imana murakoze